Banyarwanda, nshuti z'amahoro, ndabashuhuje kandi mbonereho umwanya wo kubashimira kwitabira urugamba rwo kuri social media platform. Leta y'agatsiko ifite intwaro za rutura, ifite imbunda karundura, ifite abakomando n'abasirikare bakomeye bitoreje mu bihugu bikomeye, ariko barangije kubona yuko intambara yo kuri social media batagishoboye kuyirwana, kandi niyo irimo ibazanira ibibazo. Aho Kabarebe avuga yuko akangurira urubyiruko guhangana n'ibirimo bivugwa kuri social media. Ibivugwa kuri social media ni urugamba batazigera babasha kurwana, kuko ibyo tuvuga ni akarengane kandi ntabwo biteguye kugahagarika. Ibyo tuvuga ni ubwicanyi bukorerwa iwacu ku mukogari, ku mudugudu no ku mirenge, kandi ntabwo biteguye kunamura icumu. Ibyo tuvuga ni imfungwa za politike zirimo zizira ibitekerezo no kuba bagerageza kuzana criticism yo kuvuga ibyo banenga ubutegetsi buriho. Kandi ibyo ni za nzozi zo ku manywa, ntabwo biteguye kuba babikosora. Ibyo tuvuga ni ukugira igihugu buri munyarwanda wese yiyumvamo mu buyobozi, aho igisirikare kigizwe n'ubwoko bumwe gusa bwavuye muri Uganda, aho imirimo yose yo mu gihugu ihabwa Abatutsi nabo gusa bavuye hanze, aho inzego hafi ya zose zigizwe n'agatsiko ka FPR n'abambari bako binjiye igihugu muri 1994, nk'aho mu gihugu hagati nta Banyarwanda babishoboye bafite ubushake n'ubushobozi bwo kuba bajya muri iyo myanya. Ntatwe dukeneye mu gihugu cyose, nk'uko ubu ngubu kuri Pasika amarandi kuruza imodoka nziza zose zirimo zirerekeza mu ntara y'Iburasirazuba. Abari kuri uwo muhanda murabona izo modoka zose zirimo zerekeza iwabo w'ubuyobozi. Turakeneye yuko imodoka tuzajya tuzibona z'abayobozi zerekeza mu ntara y'Amajyepfo, zerekeza mu ntara y'Iburasirazuba, zerekeza mu ntara y'Amajyaruguru, zerekeza ahantu hose. Nk'uko mubibona namwe mubizi, buri kimwe cyose cyihariwe n'abantu bava mu ntara y'Iburasirazuba, ntatandukanyirizo rihari nk'akazu ka kera aho ubutegetsi bwose berekezaga mu ntara y'Amajyaruguru muri za Gisenyi na Ruhengeri. Kera ku bwa Kayibanda ubutegetsi bwari mu Nduga, ubu ngubu ubutegetsi buri mu ntara y'Iburasirazuba. Abambari ba FPR n'imiryango yabo bose 99% niho baturuka. Ibyo rero bikaba atari byo Abanyarwanda bashaka. Abanyarwanda bashaka twicare ku meza dusaranganye ubuyobozi, buri wese ahabwe umwanya hakurikijwe ubushobozi bwiwe afite, hatarimo irangabwoko, irangakarere, agatsiko no kwikanyiza. Nyuma umwanya nk'uyu nguyu rero nagira ngo mvuge ku kibazo cya mugenzi wanjye uri muvuga yuko social media nta kimaze, kandi ko kuva social media yatangira abona nta musaruro byatanze. Muvandimwe rero ndagira ngo musobanure neza ko izi raporo zose ubona zirimo zisohoka, waba utekereza yuko amakuru ba yara amakuru yaba ava hehe niba ibyo tuvuga ku mbuga batabiha agaciro? Ese Kabarebe ni iki kimuteye ubwoba avuga ku rugamba kugeza ubu ngubu bahanganye ku mbuga nkoranabuhanga nk'izi ngizi ziri hanze ahangaha? Ese we yababona nawe ko nta musaruro bitanga?
ejo bundi barafinda Gerardi ndetse n'icyunamo cyakozwe mwese mwiboneye neza yuko ingufu zashyizwemo kuri social media zigaragaza yuko kugeza isaha y'uno munsi urugamba rwa social media ruruta urugamba rw'imbunda nini. Aho bukera niba bigishoboka icyunamo cya genocide cy'umwaka utaha ntekereza nta gushidikanya uko uno muriro umeze bazashyiraho kunama no kwibuka abantu bose muri rusange. Mwitege neza ko umwaka utaha hazabaho icyunamo cy'abanyarwanda bose atari icyunamo cy'abacitse ku icumu ry'abatutsi gusa, kuko ni ibigaragaza yuko urupfu rw'abanyarwanda gupfusha ubupfubyi n'ubupfakazi bwageze ku munyarwanda uwo ari we wese. Ku bw'ibyo ngibyo ntibikiri umwihariko w'abatutsi kwibuka inzirakarengane zaguye muri ubwo bwicanyi, kuko abanyarwanda hafi ya bose nta munyarwanda utariciwe. Nimushyire hasi umupira twemere twese twibuke abacu, kandi ari nako dushaka igisubizo cy'ejo hazaza ahazaba ari heza kuri buri umwe wese, akazaba ari nako kazaza k'imiryango yacu, abana bacu n'abazadukomokaho. Abumva yuko social media ntacyo yakoze, tubanze duhere kuri uriya mudamu uwo muri Musanze wadihwagwa nk'ukubita inka nazo muri kino gihe ntago zigikubitwa. Ese iyo hataba ingufu za social media habeho pressure yashyizwe kuri kariya gatsiko, mwibwira yuko zino Alshababu zamudihaga ubungubu ziba zaratawe muri yombi. Dukeneye yuko aba bamukubitaga bashyirwa ahagaragara kuri social media tukababona bambaye amaroza ndetse bamanutse mageragere, kugira ngo umuco wo kudahana FPR yamye ivuga yuko izawuca ibanze ihere kuri zino soresore zabo z'urubyiruko batangiye kumesa abanyarwanda. Nabo dukeneye kubabona mu butabera bacirwa imanza, kuko nta tegeko ryo ku isi ryemera toca kuriya kwica urubozo, ntabwo amahanga abyemera. Niba rero social media twarabashije kuvuga, dukeneye no kubona ubutabera buri mu bukorwa. Gusa igikwiriye yuko dukwiriye gukora mu gihe nk'iki ngiki, dukwiye kwigabanyamo amatsinda ibyo tuvugira ku mbuga za social media platform, tukajya no gushyiraho ibyo bita Twitter z'abakuru b'ibihugu, tukandikira international organization zibaha ubufasha nka European Union, World Bank, International Monetary Fund IMF, Commonwealth, African Union, East African Community n'indi yose, bagahagarike gutera inkunga leta y'abicanyi ikomeje kumena amaraso y'abanyarwanda. Tubasaba gufungura imfungwa zose za politike no kujya mu mishyikirano n'abatavuga rumwe nabo. Dukeneye abatwita handurazi bagera kuri 300 bo kuyobora iyi mpindura amatwara, gutegura mesaje n'amafoto y'ubugizi bwa nabi no guhora bashaka amakuru agezweho, ndetse no kureba abantu bose baba bakorana n'aka gatsiko mu maofisi aho bagiye banyanyagezwamo kugira ngo bavugire kano gatsiko, nabo dutangire kubataka kuri Twitter handlers zabo tubasaba kwitandukanya n'aka gatsiko bitaba ibyo ngibyo, bakitegura ingaruka zazakurikiraho, kuko uno muriro wa revolution nta na rimwe ugomba guhagarara ku mpande zarizo zose. Buri munyarwanda wese imyaka 30 hari ibyo amaje gutahura kuri kano gatsiko k'amabandi. Ku bw'ibyo ngibyo abazungu bose bahawe amafaranga y'umusoro kuvugira kariya gatsiko, kwiba raporo ndetse no kuba raporo yuzizamutse zikagera mu maofisi zinyerezwa ndetse zikaburirwa irengero, ibyo byose babifashwamo n'abazungu bagiye bashyira mu myanya itandukanye. Ibyo nabyo abatwita handurazi bagomba kutugenzurira no kuvumbura ayo mabandi
nyuma kuri Twitter zabo za official hakagaragazwa neza ubugambanyi bwabo. Abazungu nta kintu batinya iyo babonye utangiye kube exposinga inyungu zabo zose bari bafitanye na gatsiko bahita bazireka. Bityo rero tukaboherezaho umuriro kuri official Twitter zabo, hanyuma aho niho bazabona neza yuko uno muriro twatangije nkuko kabarebewe arimo arawureba mu mpande zose. Mureke kano gatsiko tukaba tutabaho umwanya wo kunyeganyega. Iyi raporo yasohotse muri Ministry of Foreign Affairs ya Amerika, iki kibazo cya Rusesabagina nabano baterankunga bakinanye amafilime ya Hollywood, aya manyanga yo kuba ibihugu byose byaranze kwakira impunzi zabimukira, Kagame w'igisambo akabemerera, kandi n'ikibazo cy'impunzi ziwe zaramunaniye. Iyi ntambara iri kubera mu karere, ndetse no kuba havugwa byinshi yuko yaba witwa Kagame atakiri muzima. Ibyo rero ni umwanya mwiza wo gutangira imyigaragambyo mu mpande zose ku isi yose, haba ku mbuga ndetse no ku mugaragaro. Tubandikire ku Twitter official Twitters zabo muri discipline ya diplomasi, nta gutukana, nta magambo mabi. Ubu tugiye kwinjira mu mwanya wa diplomasi. Icyo bita Twitter si umwanya wo guterana amagambo mabi, kandi si n'umwanya wo gushyira ku Twitter amagambo y'amarangamutima. Ku Twitter z'abayobozi hajyaho ururimi rwiza, ururimi rwa discipline, ururimi buri wese abasoma kuri iyo Twitter arangiza kumva ikibazo gihari. Niba dushobora kwandikira Twitter buri muyobozi wese Twitter guhera kuri 500, 1000, 5000 cyangwa 10,000, ni ukuvuga ngo hagomba kuba hariho abayobozi abadutegurira izo Twitter n'ibyo tugomba kwandika. Niba uno munsi tuvuze tuti twandike dusabe yuko umuryango wa Kizito uhabwa ubutabera, raporo ya Kizito isohoke, kandi ababigizemo uruhare bafatwe. Niki gitumye mugifunza imfungwa za politike? Niba uriya muzungu twarangije kubona yuko ariwe uhagarariye inyungu za Kagame muri UN, kuri Twitter yiwe tumwe exposinge tuzana n'ibimenyetso bigaragara yuko akorana na Kagame. Niba u Rwanda rwasabye miliyoni 5 z'amadolari mu bikorwa ibi n'ibi World Bank yabigiye kuyatanga, twandikire World Bank tugaragaze neza ko ayo mafaranga ari ayo kugura imbunda zo kugutuma amaraso mu Rwanda gumiza kumeneka. Abayobozi ba World Bank iyo babonye izo Twitter icyemezo cyafashwe gishobora guhinduka kubera n'ibyifuzo by'abanyarwanda yuko mutakomeza gufasha leta y'inkora maraso. Niba abanyarwanda kuri Twitter zabo 10,000 basabye yuko IMF idakomeza gufasha leta yabicanye, IMF izumva icyemezo cy'abanyarwanda, izumva icyifuzo cy'abanyarwanda, izumva ko abanyarwanda bafite ibibazo, bityo icyo cyemezo cyo gufasha leta no kuyiha amafaranga kiba gihagaritswe, nibiba ngombwa gisubikwe. Amahanga nayo azabona ko hari ikibazo. Kubw'ibyo rero turasaba yuko habaho ibice bibiri, abakomeza ku mbuga za social media n'abitabira uru rubuga rwa Twitters bagategura message zizajya zoherezwa mu bihugu byose, mu ndimi zose, n'ahantu hose aho mukeka ko umwanzi yaba yararangije kubakorompa akabigarurira. Nuko rero shuti banyarwanda, banyarwanda kazi, mwitabire Twitter kandi mumenye ko Twitter ikenera discipline, akaba hatavugirwaho amabanga nk'aya, aya magambo y'amarangamutima nk'aya ngaya. Hagomba kuba hari abantu bazi kwandika mu buryo bwa kidiplomati. Tuberurire ko izo kashi baha leta y'Ikigali zigurwamo imbunda zo kuguma kurasa abene gihugu, nyuma murebe ko umuriro noneho utagurumana. Niba buri munsi twareba Twitter twibasira tukaboherezaho Twitter nabura nk'3,000, nejo bikabuko, nejo bundi bikabuko, nyuma tukareba uko karinga yongera gusinzira. Urugamba tururiho kandi turimo kwerekeza ku musozo. Nuko rero abatekereza ko social media nta kamaro imaze, abo ngabo ni abashaka kuduca intege muri uno murimo wacu wo kuzana amatwara ya kisosiyaliste. Nuko rero icyo twebwe dutekereza ni kimwe: mukomeze
mwegere abayobozi banyu, mubahe ibitekerezo, mubabwire ibyo mwifuza kuba batangira ubutumwa, kandi natwe abo kuri social media urugamba ni urwacu, ntabwo tuzatezuka tutaragera ku ntego yacu. Murakoze, mugira amahoro, murakarama. Yes, hello. Hello, shuti banyarwanda, banyarwanda kazi. Mbanje kubifuriza Pasika nziza no kugumiza kumererwa neza mu bice bitandukanye by'isi yose ku migabane yariyo yose. Ndazi ko bitoroshye muri kino gihe nk'iki ngiki cy'icyunamo, aho bamwe twibuka ibyo twanyurogamo muri icyo gihe, ariko Uwiteka adufitiye umugambi muzima. Abo yacyuye yarabacyuye, abo yashigaje n'ubu ngubu yadushigarije gahunda yo gukora ibyo tutabashije, ibyo abandi batabashije kurangiza. Nta muntu n'umwe wasigaye Uwiteka adafitiye umugambi mwiza. Niba turiho mu myaka 28 ishize nyuma ya genocide, iyo myaka nayo tugomba kuyishimira Imana, kuko hari abatarabashije kuyigezaho. Niba kandi Uwiteka abashije kudukorera imirimo ikomeye, ukuri n'abazungu bakaba barangije kukumenya, akaba ari nabo bahaguruka bagasohora raporo yacu, ntekereza ko ari intambwe buri munyarwanda wese yari akwiye kwishimira, kuko benshi bajyaga batekereza aho bazahera babwira Abanyamerika ubugome bwa FPR, ndetse ugasanga rimwe barimo baravuga ngo none se byashoboka kandi abazungu aribo banabiteye. Ariko Amerika ibahaye kera icyo bitaga inda ya bukuru. Iyo umuntu yaguhaga inda ya bukuru, yabaga arangije kugutinyura. Mu bantu ba mbere tugomba mbere na mbere kubanza kwandikira Twitter zikomeye cyane, ni ukubanza kwiyama Tony Blair. Abantu bafite Twitter, official Twitter ya Tony Blair, mutubabarire mbere na mbere y'ibyo mugomba gukora, muhidushirire ku rubuga rwa social media, muyiduhe abari wa mbere tubanza kwereka umuriro. Tubwire Tony Blair ko natava gukorana na Kagame, si umunyarwanda, si umunyafurika, si umwirabura, nta nyungu n'imwe afite mu gihugu cy'u Rwanda. U Rwanda si igihugu cye. Niba yiyemeje kuba umujyanama wa Kagame, ni ukuvuga ngo Tony Blair agomba kuba ari ugerekwaho iriya genocide Kagame yirirwa akora. Tony Blair mumwandikire, mumubwire niba atavuye ku bibazo byo kuba umujyanama wa Kagame, yitegure neza yuko mu gihe cy'imanza Tony Blair nawe tuzamuzana mu bagenosideri bakomeye. Abantu mufite Twitter, official Twitter ya Tony Blair, mutubabarire vuba cyane, mwihuse cyane, muyituzanire. Niwe muntu wa mbere tugomba kubanza kwiyama. Tony Blair niwe wagiriye Kagame ubugome bwo kurimbura abantu. Niwe ukomeze kugirira Kagame gahunda yo kwica abanyarwanda no kuburimbagura, buri wese uvuze nabi Kagame, Tony Blair ahita amugira inama yuko azamufasha Buraya mu kumukorera diplomasi y'ibinyoma. Kubw'ibyo ngibyo, Tony Blair mubanze mutuzanire Twitter izi yiwe, tumwandikire tumusabe yuko natava inyuma y'aka gatsiko k'amabandi. Ayi mu gihe kano gatsiko k'amabandi kazaba katangiye kugira ibibazo, Tony Blair nawe mu bantu bazashinjwa ibyo byaha by'imfatanyacyaha nawe arimo. Muribuka neza ko Sami Rui wa Tanzania yashatse kumugira umujyanama wiwe. Abanyetanzania bose barahagurutse babwira Samiri bati uramenye n'ubundi urahanga muri uno mwanya wari umwanya wa Makufuri. Uyu nguyu Tony Blair umaze Abanyarwanda n'akarere k'ibiyaga bigari, ntabwo tumukeneye ahangaha muri Tanzania. Niba wumva ushaka yuko nawe tukwiyama gufatanya n'uriya mugome w'umwicanyi, ntitubishaka. Tony Blair rero, niba abantu bafite Twitter yiwe, numva ariwe wa mbere wakagombye guhera tumwiyama
mutubabarire abantu bose bagiye bagoreka zino manza. Aba bacamanza bose bo mu Bufaransa bavuze ngo iki kibazo cyo guhanura indege ariyo yavuyeho intandaro ya genocide. Abo nabo mubazane, turabashaka kuri Twitter, official Twitoze zabo turazikeneye. Abo bantu ni nabo banadusibye kuri kano gatsiko k'amabandi. Aba bantu ni abateroriste bo mu rwego rwa mbere isi yose irabashaka. Mubanze muduhe abo tubanza guheraho. Turahera ku bantu barimo kuniga ihanurwa ry'iyo ndege. Abantu bose bari muri icyo kibazo turabakeneye vuba. Abari mu bihugu byose mutuzanira abo banketeri, mutuzanira abo bacamanza, mutuzanira abo bantu bose bafunze raporo zose izijya kurega abafunze mapping report mubatuzanire. Abafunze itabwa muri yombi ryakozwe na Jean Louis Brugiere mubatuzanire. Aba bantu bose birirwa baburana baburanira Kagame, ushatse kuvuga aba bantu bakoze genocide n'abicanya akamuburanira, aho ngabo Twitter handlers tukeneye nabura kuri buri umwe kuzajya mwohereza Twitter zitari munsi y'ibihumbi bitatu. Kandi abanyarwanda barahari isi yose, turi miliyoni imwe n'igice z'impunzi z'abanyarwanda. Muri izo miliyoni imwe n'igice ntago habuzemo ibihumbi 500 by'abantu basobanukiwe uko bandika message. N'utabizi tuzabimwigisha, ariko kihutirwa ni icyo ngicyo vuba cyane. Kihutirwa Twitter, official Twitter ya Tony Blair muyidushirira ahangaha, official Twitter ya abangaba bavuga ngo raporo y'indege ngo twasanze ngo isubitswe burundu mubatwoherereze. Icyatumye bano ba ofisiye b'u Rwanda baregwa ubwicanyi uko ari 45 yasohowe muri 2007 na Jean Louis Brugiere turayikeneye. Abo bantu bose bagenda bafungamo ano maraporo yose, muduye official Twitter zizabo twebwe twikorera urukingo. Nta muntu uza, niba umugani w'umunyarwanda nyiri umupfu ni ujya ahanuka, nta wundi muntu wundi uzarwana ku bibazo by'abanyarwanda, ni twebwe ubwacu. Niba Amerika ihagurutse irangije kuduhinda ya bukuru, barangije gufata amaguru n'amaboko, barangije guhambira umugome, barashaka yuko natwe ubwacu tugaragaza icyo tubikozeho. Kubw'ibyo ngibyo rero, kuri Twitter zabo ngabo niho tugomba gusohorera ukuri. Ababikurikirana hafi muduhereze Twitter zabo ngabo, indi mirimo yindi turayikorera. Murakoze kandi mukomeze kugira ibihe byiza. Uko kandi nako tunafatanya kureba ni hehe tugomba gutangirira iki kibazo cyacu cyo gutangira gukoresha abangaba batwita handurazi. Nimudushakire iyo miryango ifasha Kagame kumuha inkunga, ariyo tuyiheraho. Duhere kuri izo za IMF zimuha amafaranga, World Bank zimuha amafaranga, European Union zimufasha, dutangirire izo za Commonwealth. Arimo avuga ngo azagiye kuzakira mu kwezi kwa gatandatu. Ntabwo ushobora kwakira mu kwezi kwa gatandatu mu gihe uburenganzira bw'ikiremwa muntu, abantu bakicwa, abandi bagifungwa, abantu bakiri mu myobo, imfungwa za politike zikiriho, ntabwo bishoboka. Ntitwabimwemerera kugira ngo uzane abo ngabo babe immigre bavuye muri UK ngo u Rwanda ruzabakira mu gihe isi yose yuzuye miliyoni n'igice. Nabanza cyure miliyoni n'igice cyangwa ibibazo byo bahunze avuge yuko abirangize, natwe dutaye mu gihugu cyacu. Ntabwo igihugu cyacu kigiye kuba igihugu cy'abanyamahanga. Nubwo ngo umunyarwanda nta gaciro gifite mu gihugu cye, ahubwo umunyamahanga ni ugezweho. Izo twitandurazi nizo tugomba guheraho. Mudushakirizo twitandurazi twikorera umurimo. Kuko umuzungu ntago azategereza ibindi bazajya bibona ruko kuri Twitter yiwe hagezeho message nk'ibihumbi bitanu, ibihumbi bitanu, ibihumbi icumi, ibihumbi makumyabiri, ibihumbi bibiri, ibihumbi miliyoni. Niyo twitaza abanyarwanda barababaye. N'umwana wawe azandika, n'umukuru yandike, n'umukecuru yandike. Isi yose igomba kubona ko umuriro wo kuri Twitter utangiye, kandi isaha ni iyingiye. Mudushakire izo nimero twe twikorera urukingo. Murakoze. Yes, mzee wacu ndagushimye cyane, kandi muri kino gitondo ndagushuhuje nkwifuriza Pasika nziza. Nibyo koko uru rugamba igihe kirageze, kandi igihe ni iki ngiki.
ndetse ya ntare wavugaga kuyitangatanga impande zose, kuyivugiriza induru, gucana imiriro, gutangatanga ahantu hose, nayo yagize ubwoba, yatangiye guhinda umushyitsi ndetse irimo iratakamba ngo rubyiruko rubyiruko nimudufashe urugamba rwose kuri social media. None se aba bantu bibye igihugu barasahuye, barishe, barabohoshe, buri kimwe cyose bakinesheje Abanyarwanda. Abo Banyarwanda bakinesheje urwo rubyiruko rutagira akazi, urwo rubyiruko rw'abashomeri, urwo rubyiruko rw'indaya n'ibirara, urwo rubyiruko bakenesheje abana babo ko biga Buraya, barukeneye kugira ngo bigende bite? Ni bagende bazana abana bayo, abana babo bagiye Buraya biga muri zo za Harvard, Oxford, za Cambridge, aho ngaho abari bo bazana aba bakoreshe, kuko nibo basahuzi, nibo basahurira, nibo biba, nibo babayeho neza. Umwana wo muri Muhanga, umwana wo mu karere ka Musanze, umwana w'Ikimbogo epfo iyo ngiyo za Cyangugu, umwana wo mu Busozo epfo iyo ngiyo Bunyambiriri ku Gikongoro, abo bana babayeho nabi, biga nabi, nta kazi bagira. Aka gatsiko karasahuye karibye karishe, nta kibi cyose batakoze. Isaha y'uno munsi barasaba uwo mwana w'urubyiruko batarihiye ishuri, batahaye akazi, batahaye imibereho myiza, uwo murescape wacitse ku icumu wirirwa wicira inda kurwara, bamuhaye iki kugira ngo bagire ikintu bamusaba? Niba ushaka kugira ngo ugire ikintu unsaba ko nguha, nanjye ni ngombwa kunyereka ko ufite ikintu nkorera. Abo bantu kabarebe yirirwa avuga ngo bamufashe kurwana social media, bo yabahaye iki kugira ngo agire icyo abasaba, bamuha in return? Banyarwanda, Banyarwandakazi, ntimugumye gushora abana banyu mu bikorwa bya politike. Nibareke politike n'ubundi, niba barananiwe kuyikina mubareke politiki bakine. Mwe gushora abana banyu mu bikorwa ibyo bashobora kuzazira. Kuri kino gihe cya social media, ibyo umwana w'umunyarwanda agenda hari akavuga ubutegetsi ko bwari bwiza kandi bwica abantu, ejo nawe tuzamukira mu rukiko Gacaca tumubaze niba ubwicanyi bwabaga atarabuze. Bino bintu bya social media, ibyo ugenda uvuga ngo ni bwiza, ni bwiza, tukubaze wewe muri Ruhengeri, bica Ruhengeri bakica mu gihe cy'abacengezi, bagashyira muri kanama abantu, bagashyira mu aho ngaho muri ubwo buvumo bagatwika. Kuri iyi Twitter yawe ugaragaza yuko ibyo byose bitabayeho, nawe Gacacira gushaka. Mwe mubwire urubyiruko nk'uko interahamwe zatangiye kujya mu ndirimbo ya Emerenide zikabyina, zikahamiriza, zikajya ku mabariyeri, nyamara abategetsi bo kuhabyara Imana bafashe indege barigendera, bari muri Amerika, bari muri Canada, bari Buraya. Za ntirahamwe zabeshwe n'ubuyobozi bwari buriho zose ubu ngubu zirimo kuwunera. Rubyiruko, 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 mureke kwishora. Niba FPR yarakinnye politiki mbi, igihe kikaba kigegeze cyo gutangira kubiryozwa, mwe kugwa mu mutego w'inkotanyi, mureke politike yabo bakinnye nayo bakine. Mureke mwitandukanye n'abantu babashora kujya muri politike y'ubuheza nguni, kujya guhakana ibyaha by'inkotanyi ko nta byabaye, kujya guhakana ko ubwicanyi nta bwabaye, kujya guhakana ko iribura ry'abantu no kubashimuta no kubica no kubajugunya mu myobo. Ibi bintu byose murimo mugenda kuvuga ngo murajya kubihakana. Ejo mu gihe ubutabera buzaba buje, izi za Twitter zanyu, ibi message mwirwa mukira ku social media, tuzajya tukubaza. Nimero zawe ziriho, nuwohereze message turayireba. Icyo gihe tuzajya tukubaza ibi bibazo urimo wishoramo, wabyishuragamo watumwe nande. Icyo gihe uzavuga ngo ni inkotanyi zankoreraga, aha
inkotanyi ziri hehe ngo bamwe barahunze bagiye muri Amerika ha wowe wabyishoraga muri nkande ngo yangu icyo gihe ngo kabare bavuze ibi ngibi kucya bivuga wowe nta bwenge ufite warize narize wize amashuri angahe umuntu uje wize amashuri ajya mu bikorwa bya politike byo kujya guhakana ubwicanyi nk'ubu ngubu isi yose yarangije gusohora raporo yabwo muramenye mureke umukino wa FPL urangire kandi mureke FPL politike niba inaniwe kuyikina politiki bakine ibi ngibi ni nk'icyaha icyaha iyo urimo kugikora ugira ngo ni cyiza kikakoshosha ko nta kibazo gihari ariko iyo bagufatiye mu cyuho iyo bamaze kukwambika amapingu iyo urangije kurwara sida utangiye kuguhitwa no kunyara no kunya no umubiri wose urimo gutobatoboka nibwo umenya ngo kumbi cyacyo nakoraga ni cyari kibi namwe mureke FPL igwe muri filime yayo ubwicanyi bakora ntiwari uhari kabarebe n'akatsiko ke bateganya kuzamara abatutsi bo mu Rwanda ntabwo wari uhari bategura gutekinika interahamwe no kuzinjiza mo abatutsi bene wabo no gutangira kwica abatutsi no kubavungagura kugira ngo bibonere ukuntu bamene imireti barye bamene amagi barye imireti ntabwo wari uhari ubu bwicanyi bwabo bagenze bakora muri Congo ikibeho na hehe hose mu gihugu banyarwanda banyarwanda kazi mwebwe cyane cyane bana b'abarescape ntabwo ibi byaha FPL yakoraga mwari kumwe uyu munsi bubatse amazu meza bagenda mu modoka nziza ubutunzi bwose babwambuye abanyarwanda amafamu yose ni ayabo buri kiza cyose barafite buri kimwe cyose cyiza ni icyabo wowe ufite iki uraho ngaho utazi neza ko bwira utazi neza ko buza gucya nawe urimo imyotsi irimo irakwicira urimo uritsamurira mu myotsi ntacyuzi ibi ngibyo kuvuga ngo nyamureka ni muturwaneho mureke FPL file mu filime yayo buri muntu wese uza muri bino bikorwa byo gutangira guhakana ibyaha by'ubugome FPL yakoreye abanyarwanda uri muri ishora mu bibazo ejo uzabiryozwa FPL n'agatsiko barangije guhunga barimo bashakishwa n'ubutabera bw'isi yose muramenye mwigire ku bintu byabaye ku butetsi bwo kwa Habyarimana mureke kwishora abavugiraga Habyarimana ubu ngubu bari he abavugiraga bitsanye ubu ngubu bisabye no munsi bari hehe mu gihugu hose niba batoraguye namwe ejo batazatoragura imiryango yanyu mukavuga ngo ntimwabimenye murabwirizwa yuko mureke FPL igahangana na social media n'ibyaha biyivugwaho mubareke nabo bafite abakada ninde wakugize umukada wa FPL ninde wakugize spokesperson wo kubavugira muramenye mutishora muri kino kibazo aho abanyarwanda batangiye gusaba ubutabera ukajya kwirwa uhakana ibyaha bya FPL ejo nawe bazagushinja izi message zawe zose ziza hagaragara utangire kuwunera uraho ngaho usaba imbabazi ibi bintu ntabwo wabikoranye na FPL mwireke FPL yigirite yivugire ibye ibihakane cyangwa ibyemere nibo babikoze bazi n'ukuntu bizagenda bazi n'ingaruka ko bazazirengera aha uwo hano indege ntabwo yari azi bizakurikiraho nuno munsi ntaraboneka nuno munsi baracyatubwira ko batamuzi kubera iki baranga kwitwikira ingaruka z'ibyo bakoze bazi neza ibizakurikiraho gasopo ibintu mujyamo ntago mubona risk bishobora kuzabagiriraho murimo muradefanda ikintu cyarangije gutogota ni ukuri rero barafinda komeza umurimo wawe wo kwigisha ubwo buruda bw'ubwana ubwo buruda bw'ubwana bureke kwitaba muri kino gihe niba atari wowe uteje indirimbo be kugushyiriramo music ngo utangire guceza kandi iri mwiringara ururi mutumva murakoze abanyarwanda banyarwanda kazi abaruda bakuru n'abaruda batoya mubwire urubyiruko rwanyu rwe kwishora muri bino bibazo kuko ejo batazacirwa imanza bazira ibigambo bagiye bashyira kuri social media ubu bwicanyi bwakozwe na FPL aka karengane gakorwa na FPL uku kunyereza abantu no kubafungira ubusa bazira ibitekerezo byabo bikorwa na FPL ubusahuzi no kuba igihugu barakigabanyijemo iminwi bakihera abanyamahanga birakorwa na FPL ubukene n'inzara bitejwe na FPL ubushomeri no kuba umunyarwanda adafite uruvugiro mu gihugu cye birakorwa na FPL rero mwebwe mutangiye kuvuga ngo mwigize ubuvugizi ba FPL ngo kabarebe yababwiye ngo ibintu murimo ntago muzi byari byo barafinda komeza umurimo ubwo buruda butoya mureke
kugira ngo bwitabire indirimbo iri mu iringa abatumva. Murakoze kandi ukomeze umurimo wawe, turagushyigikiye.